Urawugera ugasanga Kandi ngiye ntabwo gukina turi nawe. inshuti pe. Akamana, ubwo se Ubwo se umfashije iki? Ah, icyo nshaka, mpa amafaranga ngo ukore ibyo ushaka. Nta kibazo. Bite byawe? Amazina ni Nyirankuba. Eh, Tewodoziyo. Nta nubwo nari nzi izina ryawe rindi. None warimenye. Eh, yaje. Ntukagire- Kuri telefone yawe. Reka ndayabonye. Okay. Eh. Rero kano kati, reba, urambona bitazakora? Yego. Bizakora. Bizakora. Tuvuge bugiye hatagira abantu batwumva. Oya, ntabwo. Eh, ntiwamenya aho abantu baturutse. Inyarwanda aciye umugani ngo Ni inzira irwamo ugukanyanyagiza ntivugirwamo, ariko twasohotse, ariko ukanyanyagiza ntiwamenya n'abari aho inyuma y'inzu. azanyura, ahanyura. Oya, uzazinduke wowe, ugende nko ku muryango nk'aha ngaha. Wagenda mu gitondo, wagenda yagutumiye, ugacunga atarasohoka mu nzu, ugahita utunyanyagizaho, agahita dutambuka. Ibyiza ariko ni ukureba yuko utunyanyagiza ataraza uhari. Nuko ariko- Akaza kugusuhuza nk'aha, agahita aturenga, kuko Uzaba uduhashyize mu reka gitondo. nkubwire amakuru, uzabanza ukampa, uzabanza umpa amakuru y'uko uriya mugabo ari iwawe, ntazatunyanyagizaho akaba ari uturenga, sibyo? Oya, ariko ntunyumvira ra, ndi kukubwira uko uzabigenza. Nyine nzatuyanyagiza kwa Umva nyine ukuntu uzabigenza wowe. Kwa mukeba wawe ku muryango. Tuvuge nk'ubu ngubu ugewe genda mu nzu, urakomanza, uzakomanga watuhanyanyagije, hanyuma narangiza wa mugore nyine mukeba wanjye ahita asohoka, ubibone ko yaturenze. Nari nkubaje ngo nzabanza amenye ko umugabo wamuraranye. Nyine azaba ari mu rugo, nzabaza Iwawe. nguhamagare. Uzabanza umuhamagare ko umugabo wamuraranye. Noneho atabari noneho ntushyireho umugore aba ari we uturenga wenyine. Mpereza, nta kibazo. Akira utubike kure, mwoka byaramwe, ntudute. Ntabwo ntujya ubwa ngo sute yanjye ngo imara iki, sute ni iki ngiki Dore imara? nigufashe neza. Aha, ariko ngo tuvemo ntabwo rwose. Twavamo, wamperekeza nigendere. Okay. Eh. Ngoshe tugende. Mana yanjye, uzambikire ibanga wa mubyeyi. Ndibaza ibintu ndimo ubu ni ibiki? Ubu ibintu bizampirara. Ubundi mbere narasengaga, none ndebera baranshutse ngo njye no mu bapfumu. Ubu nimba narahanuriwe n'umukozi w'Imana, nkanahanurirwa n'umupfumu, ubu bizakora ni ibi? Ibi bintu ubu ngubu koko ni bizima? Amafaranga yanjye ndi gutanga nka Nyirankuba koko, uziranye na mukeba, utarugeze ubimbwira, tukagera n'ubwo duhurira mu nzira aka ntabimbwire, ubu koko Nyirankuba ni inshuti, ni umuntu wo kwizerwa? Ariko menya niyo umuntu yagiye mu bapfumu, umutima wabawe urashye. Buriya mwizeye nte koko? Mu by'ukuri umuntu ntiyigeze ambwira ko aziranye na mukeba. Arabizi ko ngiye nkundana n'uriya musaza, narabimubwiye buri kimwe, buri kimwe arakizi. Arangije aranaje, rega nanjye nivuyemo nk'inopfu, ndavuze ndavuze kugeza n'ubwo mwemereye n'amafaranga. Umva, ibi bintu, Mana yanjye, nibidakunda pe, nibiramuka bidakunze bigapfa, nkabona uriya musaza aragiye n'ubundi, iriya gatanya mbahaye ntikoze, nzamenya ko Nyirankuba yandiriye mu mibare, kuko Nyirankuba nimba muzi bisa nkaho ari ikirumira habiri. Nimba nzi akaba azi na mukeba, ibyo bintu bizavamo ngire amafaranga natanze mu bapfumu, ngire na cinquante yanjye mpaye Nyirankuba. Mana, umfashe irya none pe, nubwo nyine bitari mu mugambi wawe. Ariko hari icyo nari nibagiwe, ko utambwiye ukuntu nzawutongera. Kaho unyumvira. Ariko Ariko ngira ngira- wabimbwiye, nzawutongera mvuga ngo iki? Nta byo gutongera, ntabwo nakubwiye ngo ni ukuwushyira nk'aha ngaha. Uzi uko uje wirukanka nkagira ngo ahubwo baragufashe. Ugira gutyo ukavuga no mu izina uti we nyirakara ko Ntabwo bambwiye uko uwo mugore yitwa. Yavuze- Ubundi se wowe ntabwo umuzi? Si wambwiye ko ari inshuti ye? Ni wowe ugomba Wowe kuvuga. ndakureba nkabona uzandira amafaranga. Oya, humura, ko ufite ikibazo. Urudutse nk'iy'agateruza wirukanka. Nari nakibagiwe nyine. Wibagirwa se iki? Nari nibagiwe. Ubwo se ahubwo umuti urawufite? Ndawufite. Turebe. Ndawufite, si nguyu, ndawufite. Nyiranko Humura, usanze ndi wigira ikibazo. kwitekerezaho. Ureba, si nguyu. Sha. Ubwo wese ntibavuga ngo hica umutongero, ntabyo uzi? Nta by'imitongero, igira nkwereke. Nzabikora gutyo. Uzashyira wowe amazina uranayazi, njye nta nayo nzi. Nguhaye amafaranga yanjye, njye nibidakunda nzagukomeretsa amaso, nzayakuramo. Wigira ikibazo Ubwo mbona rwose. ugenda uba umeze nka rusisibiranya, wambaye ugaruka, wongera ugaruka. Ariko ufite ubwoba. Ubwoba se ntabugira se nkanize Ufite ni ubwoba makeya. bw'iki? Humura, humura, wigira ubwoba. Umugabo ugiye kumukokana, ufite ikibazo ki? Sha. Basi reka ngende. Ahubwo iyo umuntu yagiye mu bapfumu, umenya aba yataye ubwenge. Ndakureba nkabona wuzandira amafaranga, ntubikore. Oya, humura, ntugire ikibazo, ahubwo Ushihute. reka Ahubwo ngende. ihute, wikwirwa unsezera naguherekeje. Uri umeze nka rusisibiranya, ugaruka ugarukirana. Sha, mana. Ndabona njye bitazakora. Ngo yabyibagiwe, sinanamubwiye ngo agende ngo ashyire mu muryango gusa, nta bindi birenze. Ubundi se kaza amazina yaraza kumbaza iki? Mana. Ibi by'abagabo nabo, abagore bakunda abagabo navuzeho nta wundi mugabo nzashaka nk'uriya. Wubundi yamfatishije ati amafaranga have nigendere. Oh, ndabona iby'iki gihe nabyo bitoroshye. Yewe we, yewe se, nyirabwije bo bari hehe? Nyirakukubitwa n'inkuba ya mukecuru nawe, ariko ndanamurenganya. Ariko nanjye ngaho arabyuka ajya guhinga, arakururana ne umuruho we. Uriya nawe yarushye, ubona arushye. Ndacyarura se, ndacyarura nanjye. Hari aho ngera nkamurenganya, imisozi aturukamo iririrwa nkuba, kabicwa ari nyirankuba koko. Siyambye ngato. Yego ye, ndumva inyoni nkagira ngo ni uje. Yewe, yego ye. Hey, ngwino naho na ngwino ngahora ntazapfa vuba. Reba we, se uraryamye? Ntarindiho nanjye. Komera none we, kagira inkuru. Wari usinziriye se? Nari ngiye gusinzira. Yego, Tambuka, icara aha ngaha aho Icara. Icara aho nkurora. Ayiwe, reka nkubwire. Urambwira iki se kandi? Kagira inkuru n'umuntu wo kuyibara. Njya inkuru zawe. Uzi ibibaye? Ariko se yewe. Ariko atira, ariko. Yewe, yewe. Ariko wowe. Cyakora mana. Umva. Ubundi uwo twaroga. Ubu nakize, nakize. Uwo twaroga ubundi yabaho yanarogorwa. Nuko. Ubu nabaye boss. Waheheze ni iki se ko wikunguta nka ya sake ibonye? Ubu mfite cinquante zanjye, mfite cinquante. Ubu ndi kubyimba numva. Zivuye he? Ngo zivuye he? Kwa mukeba wawe. Cinquante ziriya, ariko bite byawe, uri kubyumva? Ariko n'50,000 ariko. Nyine ngo zikize. Mvuze mu Gifaransa, mvuze cinquante, 50 francs. Byari binyicanze. 1050 francs. Ariko Mvuze Igifaransa ucyumva. Wananyweye, ndumva umeze nk'u Ibyishimo, ariko ibyishimo birasindisha. Abantu inzoga mwaragowe, ndumva. Uva kubwira. Mbwira nyine. Mbonye 50,000. Reka nkubwire mu Kinyarwanda ubyumve. Mbwira nyine. Mbonye 50,000. Yewe, uri nyirankuba. Mbonye 50,000 ariko. Enga mbese urashyenga. Ariko se ko utanumva aho? Oroshya ariko. Ahubwo yabuze ibyicaro nk'intuza. Urashya, nicare. Ariko nakareka nigendera. Ahubwo ubwo wowe uba wabuze Mpereza ibyicaro. Nari ngakandagiye umukobwa wanjye yampaye cya kindi kinini Mbonye 50,000, ntujye ngo ndakugurira we. Ubyihorere. Ntabyo nkubu. Ubyihorere. Cinquante ndazibonye. Uzibonye ute nyine? Nibyo nshaka kumva. Mvuye kwa mukeba wawe. Uriya numvaga umbwira sinumve, nashaka kwicaraho numva neza. Mukeba, umva, arayambaye. Mana we, ngiye kuduhe. Ariko uri nyirankuba koko. Kuduhekenya harya we, ngo hari akabeba kitwa nyiramaheke ngo gahekenya amamera. Ngiye guhekenya uduhumbi 50. Nyine ngo ni uyariye. Mve kwa mukeba wawe rero, turaganira, aza no kukumbaza. Hari igihe twahuye ashaka ngo agiye mu bavuzi, yambwira ati wa wundi, ndabwira nti mukeba wawe. Nuko avuga ati se Kabyaze. Avuga ati se ubu ngubu ku inshuti yanjye. Ayiwe. Ntabwo rwose pe, niba tuganiye turaganiriye, ni tuganira ibyacu nawe n'ibye rwose. 50,000 we, ngo nze ngutege, ariko ubu buguru bwawe busobane, ariko ntabwo bwasobana, ahubwo ntabwo bwasobana, ahubwo uwo mugabo ahita amwiharira ngo agucire. Eh! Mbese aguhaye umuti ngo uwuntege, noneho ngo umugabo anyange burundu. Akwange burundu ngo yegukireyo. Amugumane. Amugumane. Ariko We. Uriya mugore, uriya mugabo yamubonye mwiki? Wowe muganira, uriya mugabo yamubonye mwiki? Yabonye ariya manya, ariko abona Oya, n'iriya nzobe. None undi yamubonye ayewe. Uyu mugabo, uyu mugore, icyo akurikiye kuri muzehe ni igiki kindi? We muganira. Wambaje se njye uvuye wambaje inzu arimo se? Aracyari kuri butike se? Osha igenda. Aracyari muri butike. Kuki? Yamushyize ahantu mu nzu ngo arayimukodeshereza, ko ndakeka ko arayamuguriye rwose pe. Hehe se? Epfo iyo ngo niba ari mu rwa hehe. Hehe, hambwire neza, nshushanyiriza neza. Ahantu bita mu Bisagire, epfo mu Bisagire. Ah, inzu bya ibyo ayiwe. Hameze gute? Hateye gute? Wazamweze gutugira agatoki. Nakugikibati. Ni ahantu hari inzu nini, indi yubatse hano imbere, munsi hari andi amawese ari inyuma. Ni aho ngaho, inzu nziza iriho na Amawese ari inyuma? Eh, hari nk'inyuma gutya. Yo winjira gutya se, winjira Uturuka gutya ukinjira, amawese ari nk'iriya, hano hari inzu n'aha hari Yo indi. winjirayo nta yindi nzu nini se ucaho? Niyo nini ariko. Aba mw'iyo nini se cyangwa? Ntabwo mbizi, nabonye amazu. Ariko ndakubaza ibiki, ubundi tuzajyana.